ni ukubera impamvu ikinabivuze ni ukubera yuko uriya mwana watanze ikibazo n'ubwo yaguye ashobora kuba yitiranya ibyo byose iyo ari muri situwasiyo wa mugani uko avuga ngo iyo nkeneye umuntu ntabwo mubona birashoboka ko utamubona bitewe na kondisiyo y'ubuzima ugezemo cyangwa ikibazo ugezemo ugasanga wa wundi wari wizeye ukagira ngo ni umwanzi wawe kandi atari umwanzi ahubwo Imana yishimiye gukoresha uwundi muntu ntabwo biba bikwiyeho ko babandi atari inshuti zawe ahubwo ku muntu utabyumva ashobora kubyumva ko bamwanze cyangwa bamuvuyeho ariko atari ukumwanga ahubwo ari uko ntabwo iyo situwasiyo nyine bashoboye kuyishobora ahubwo Imana yishakiye undi muntu arayikoze niyo mpamvu tutagomba dukwiye kubana n'abantu bose muri muri kondisiyo bakwiyeretsemo kuko ntabwo umenya uwo ari we wagukura muri iki cyangwa wagufasha cyangwa wakuganiriza akagufasha muri situwasiyo ntibiba bivuze ngo ntabwo ari inshuti ariko umuntu ugukunda burya niyo yananiwe aranabikubwira iyo ugeze mu bibazo muririra hamwe iyo mugeze mu bintu bidashoboka kubwiza ukuri ntacyo aguhisha arakubwira ati noneho nanjye ibingibi birancanze pe ndabona nta kintu mbashije ariko pole sana ukaba wamurambikaho n'umusaya ukaba warira akagufasha kurira ariko ibindi wamukekagaho ko yari gukora nk'uko wakundi nyine inshuti gukura mu makuba ugasanga bikozwe n'undi muntu ntabwo wowe Camilla Ren hari icyo sinibaza ko inshuti nyanshuti igomba gushobora byose no je crois pas ça non mais ariko bitabuza nyine mugari ko tugomba kubana abantu bose amahoro urumva ko wabanye n'uwo mwana neza yakuzaniye mama wiwe njye rero bituvuga ngo ku ruhande rwanyu mbishe mwana bose amahoro c'est très important mais inshuti nyanshuti baza ko igomba gushobora byose no n'umuntu nk'ibyo bwa nyine ndarushye ndababaye je peux compter sur elle c'est ça qui fait la différence en fait nabishoboye kugufasha gutekereza ashobora kutabishobora ukakubwira ati murandi kumwe nawe nibaza ko iyo abivuga we ntabwo ajya amenya gutandukanya akakubaza amakuru umeze gute elle est là niyo mpamvu Tokiyo nashaka kumubwira ashobora kuba ajya abyitiranya agakomereka arabyitiranya agakomereka kuko iyo wabyitiranyije utangira kubona umwanzi kandi atari umwanzi ahubwo uwo muntu ibyo umubwiye ntabwo abasha kukumva nk'uko we wabishakaga icyo wari ufite wamukeneragaho ntabwo ari icyo aguhaye ntabwo ari icyo agusubije Dubai tubabarira uzimye ntuza mikoro yawe mbabarira pe kuko nagerageje kuyizimya biranga ndamumanura ndongera muzima ndamumanura natayifunga okay hanyuma hari undi muntu wifuza kugira inyunganizi ubuhamya wifuza kugira icyo abivugaho njye nifuzaga kugira icyo mbivugaho niba mu binyemereye ikibazo umuntu yabajije hari ibintu dukunze kwitiranya especially abantu bakiri batoya kubera ko urumva iyo uri mu myaka iri hejuru ubasha kumenya inshuti gutandukanya inshuti ariko twebwe abantu bari mu myaka mike hari ukuntu ubushuti babwitiranya n'ubundi ariko iyo wamenye kinds za friendship wenda ukamenya hari friends for benefit hari umuntu aba ari inshuti yawe just kubera ko hari icyo umushakaho cyangwa we icyo agushakaho ubwo bushuti turabuzi none ugasanga umuntu ahuye n'ikibazo runaka we amufata nk'umushuti we nka best friend nk'umushuti we inshuti ye magara noneho yamutura ikibazo cye yabona nta nyungu agifitemo ntagikemure bikamuviramo kuba yakomereka
ariko iyo wamenya umuntu ukamenya ubwoko bw'ubushuti mufitanye bikurinda kuba wayobera ku mushuti runaka umusaba inama wenda runaka kandi wenda mu byo agushakaho ntabwo ashaka ko ubushuti bwanyu bwe bwo kugirana inama kwa. So rero ikintu kijya gisa nkaho gicalenjinze, hari umuntu avuze ngo inshuti nyayo uyimenya igihe kugira ngo uyimenye. Mu by'ukuri inshuti nyayo ntabwo ari kwa kundi ngo wabwiye umuntu ikibazo cyawe ngo ntiyagikemura, kuko inshuti yawe ntabwo ifite ubushobozi bwo kuba yakemura ibibazo byawe byose, ariko action cyangwa action nuza inshuti yawe yafashe mu gihe ubwiye ikibazo nicyo kikwereka ko ari inshuti yawe magana. Ushobora kumbwira ikintu simbashe kugikemura, ariko at least nkazakubwira ati nkakubwira amagambo aguhumuriza. Ubwo bushuti uwo muntu nawe ataguha, tuvuge wenda agize ikibazo cy'amafaranga, umuntu inshuti yawe ishobora kugukemura ikibazo ariko itaguha umwanya mu buzima muganire yumve n'uburyo uri gufilinga. Iyo nshuti ngewe ntabwo nyemera kurusha ya yindi at least iri bwumve ikibazo cyanjye naho itagikemura. Rero tukaba tugira izo nshuti zihaba ari ukuri mu bihe byiza. Okay, reka no kuzita inshuti, ni abagenzi, ni abantu muziranye mubana mu bihe byiza, ibihe bibi byagera ukazibura. So rero bariya ntabwo bita inshuti, aba ari abantu muziranye, aba ari abagenzi. Rero inshuti yawe ya nyayo ni ukuri naho itagukemura ikibazo cyawe, ufite n'ikibazo ikabisensinga naho utayibwira, kubera ko hari ukuntu muvugana, izi uburyo uvugamo, izi uburyo uvugamo iyo wishimye, izi uburyo uvugamo iyo ubabaye. Urumva, njyewe hari umushuti wanjye mfite ubu aba muri Canada, twamenyanye kera turi abana muri primaire, dushobora kumara amezi 3 tutavugana, ariko sinshobora kugira ikibazo ngo kuki atampamagaye, nawe ntashaka kugira ikibazo ngo kuki ntamuhamagaye, kuko mbaze neza duvugana nka rimwe nko mu kwezi, cyangwa nyine tukavugana gutya nyine tutabipanze, tukaba twavugana nk'isaha, amasaha 2, ariko ugasanga igihe cyose afite ikibazo wenda ashaka kumpamagara akambona akambwira ati nkeneye kumpa umwanya, nkamugenera umwanya tukavugana. Kandi sinzi, ntabwo biri ibintu byo kuvuga ngo niba atanyandikiye njye sinshaka, ntabwo uramutekerereza ikibi. Yes. Cyase yose ahuye nayo ashaka kumbwira, aranyandika akambwira ati ngufite inkuru nziza byagenze gutya na gutya. Ariko hari abashuti nanone nagiye mbona ubu vuba usanga muravuganye ubu konesi iragira acitse, ugasanga buri gihe wandikira umuntu, ni wowe buri gihe ubaza umuntu amakuru yawe, wowe ntashobora kukubaza amakuru yawe. None ugasanga ashatse kukuvugisha mu gihe ahuye n'ikibazo, kuko azi ko hari ukuntu umukomfatinga ukamuha space yawe akaruhuka, hari ukuntu nyine umufashamo mu buryo bw'emotional cyangwa n'uburyo bw'amafaranga. None icyo kibazo cyakemuka umuntu ukamubura akazongera kugaruka, icyo gihe nyine uhita umenya ati uyu ni inshuti yanjye mu buhe buryo. Rero bikurinda kugenda witiranya abantu wenda muri kumwe. Kandi ikindi kintu nabwira abantu, burya kugira inshuti nyinshi, okay, umuntu w'abantu ariko ntugire inshuti magara nyinshi, nabyo bifite ukuntu bijagaraza mu mutwe. Ntabwo ushaka kugira aba best friend 20 uvuga ati ngo bano ni aba best friend banjye uzabashe kubihandoringa, kuko inshuti ziberanaho. Rimwe uzacekinga uyu muntu, ejo ntucekinga undi muntu, ugasanga ni ibintu bikuvuna. Ariko shaka inshuti niyo yaba ari imwe ya nyayo, akaba ariyo